Karabe mawe. Sinzi uko byagenze. Niki? Onyeretse kinyakubyara. Mutanya, itegereze. Sinzi cyabaye mu kirere. Niki se? Cyeko ntacyo ndora. Narengize ngo ubonye ka gacuka turukagibunya ngo tukamya ko imvura igiye kugwa ubukunzi. Oya hagarara urebe neza. Umbwire icyo kiriya kimenyetso kivuga. Urabutswe se wa murabyo warabirizaga mu majyaruguru tukamya ko umuhindu ugeze. Reba witonze ariko. Icyo nkwereka kiragaragara. Iriya se ni ya nyenyeri yahangarizaga hejuru ikivi n'isi umuvumbi igakurikiraho. Itegereze ukwezi na kiriya kintu cy'uruziga kikuzengurutse. Yampaye nka mbanzamihigo turi bukunze. Kiriya ni iki se ubonye ugatangara mutanya? Yewe, urukubo rwakubye ukwezi, amapfa aracyakubye igihugu. Ubwo se urashaka kuvuga iki? Ni ukuri turacyagowe. Imvura ntizagwa nk'uko twari tubyizeye. Oya reka gukura abantu umutima. Simbeshya nyakubyara. Urukubo mu kirere ruvuga amapfa azaramba. Wihanure ibinyoma, niherekereza tugende. Ruhanga nyamara sinjya mbeshya. Iryo mpanura rero nararibonye. Ariko Mana y'u Rwanda rwose ubu tuzasonza kugeza ryari? Imyaka ibiri yose duhinga bikuma, ubu tuzarengerwa n'iki koko? Ariko se nyakubyara, ko twagenze cyane turagarukira hehe? Yewe ndeka, ubanza twakabije kuzinduka. Ijoro riracyaremereye, umuseke watinze gukeba rwose. Mbe nyabu, aha tugeze ni hehe? Ndabona ari ku musebe wo mu mayira abiri ya Bukunzi. Yewe ndinda nkubwire. Guteza amatwi nyakubyara. Yewe ntiza umuhoro nkwereka icyo nkora. Urashaka gutema iki se nyakubyara? Ntiza yewe urakibona. Uragira ngo. Oya w'impinza, ndaba nkubwiye. Baretse se? Oya w'intera igihe, hatagira udusanga hano. Niki rwose wambwiye nyakubyara? Oya yewe ngirira vura nteza abagenzi. Mpesha ibanga nyakubyara urahangayitse. Oya yewe ntiza umuhoro maze niroga umuruho. Wikwiroga umuruho wavukanye umugisha. Uri mwene rwema umusemuzi w'abazungu. Uri mukambanzamiye ku mutwari w'ubukunzi. Mane yanjirwe, navukanye umugisha nzasazana umuruho. Wabyiboneye ndahangayitse. Ndashaka guhamura, ntuzamvemo ariko. Niki cyabaye? Umugore w'umutwari arashaka guhamura? Nta mugore utagorwa, nihera umuhoro ndashaka guhamura. Unyagiranywe n'abandi, siga utaza guhemuka. Ngo? Narengize ngo urashaka umutwari uzagarura. Inzara ni iya twese, inzara nta kintwaye. Naringize akantu nyakubyara. Nari ntekereje kutinya icyago cya bose. Icyago nihariye nicyo kigiye kumuhura. Ndashaka guhamura. Urahamurira iki kutari umupfumu se ntube n'umuruzi? Ariko ndumva umpata ibibazo nk'aho ntari nyakubuje. Akira umuhoro mabuje maze wamure dutahe. Yewe wigira akantu, akaga kanjye nuko ndari umwana wundi. Ariko nyakubyara. Uwera arakubaha kandi aragukunda. Ruha, uzaho nakuye uwera nyina mutaye ari muto. Sinari nkwiye kwiturwa ibitutsi. Yewe si uguha kwa nyakubyara. Njye mbona ntawe ugaye neza wagira uwo mwana. Inzara yarateye, ntiwigeze ugira umururumba nubwo muri agataru wawe. Ni icyo cyinshi intege. Kubona nshimwa na rubanda, mbanzamihigo akambabaza. Akanyikiye kuko bukeye, akantoteza buri munsi ngo mwangire umwana. Yewe. Aho ntubeshyera mbanzamihigo. Abo hanze ntimubizi. Ubu narahiye ndahisha. Nta munsi wira mbanzamihigo atantonganirije uwera. Simbyumva nyakubyara. Nareze uwera mvunika mwese mubireba. Ariko ineza nagize nyiturwe nabi uko bukeye uko bwije. Natwe na mbanzamihigo iminsi ndamuzi. Ni umutware mwiza. Azi kugaya no gushima. Azi guhemba no guhana. Azi kubabara no kwizihirwa. Birantangaje kumva muvuga ibyo. Mbanzamihigo umutware w'ubukunzi, si we mbanzamihigo umutware w'urugo. Umugabo mu ngabo, ibyishimo by'abagaragu, amizero y'abababaye, nyakubyara uramugaya. Sinkubeshya Ruha, umugabo mu ngabo, mu rugo rwe ni umubisha. Yewe sigaho reka kumena amabanga nta mugabo udatonganiwe. Mbanzamihigo ntatonganiwe gusa, arantoteza. Mbanzamihigo akunda ukuri, nyirizina ry'intwari. Nyirizima ararenganura. Waba ari iki umushinja se? Yo Ruha, ni ukuvuze koko? Ndabivuze nyakubyara, hari ubwo wahiriwe mu ngabo, yaba yaragowe mu rugo rwe. Ye? Uvuze ko nyakubuja ari umunyamafuti? Zirikana nyakubyara, hari ubwo. Amafuti yanjye ndayazi, ni uko ndi nyina w'undi.
ndere nk'abandi ndi nyina wundi ntume nk'abandi ndi nyina wundi yewe mpane nk'abandi ndi nyina wundi iteka ryose ndi nyina wundi yebyo sinarimbize nyakubyara ruha kuko birakwiye hari aho umbanza mihigo yakwihereranye uwera akamubitsa amabanga ntazi arantenyekize arankekekize umubyeyi aganire n'umwana we bikubabariza iki hari icyo wikekanya kubyara uratinya ko baba kuvuga se mbanza mihigo arabeshyera ubusa uko azakabya gukunda uwera niko nzarushaho kumwanga sinzashyitsa umutima mundu wera gihumeka sigabanya kubyara wigambirira ibibi numva muzaba wanga amagara yawe ndashaka ibango ryo kumenesha ibanga nimenye icyo uwera abwira mbanza mihigo nzaho naho mpera niture mbanza mihigo inaba ngira mpora uwera nyakubyara urashaka guca umwana kuri se urahora ikiwero kwangana kundore ndabizi kundore n'umwana wanjye ariko uwera n'uwundi wari ukwiye kugira imbabazi nyakubyara simbuze imbabazi ariko ndi nyina wundi babarira ubuto bw'uwera tekereza ubwiza bwe tinya umukunga uwera na kundore ni bene mbanza mihigo ruha ukunda amagara yawe none se nyakubyara hari uwanga kubaho ntihazagire umenya amagambo nkubwiye wumvise ndabyumvise nyakubyara ngwino tuve hano abagenzi bageze mu mayira kudahamuye se nyakubyara tugende ntawe uhamura yugaririye ubuhanya ariko twari turushye nyakubyara ngwino dutahe nisubiyeho bigenze bite se nyakubyara ngwino nzabigenza ukundi uciwe n'iki se intege nyakubyara yampima miranzi ya nyamunsi arakanyagwa miranzi ya nyamunsi umugore wari utuye mu bikombe by'ubunyabungo yanyobetseho urusyo miranzi ya nyamunsi simuzi nyakubyara yewe ntumuzi nzaba mukubwira twiyanure dore abantu baje badusanga yewe nta bantu bumvise ni impumu z'ijoro rigiye ni impumeko umunsi uvutse ni amarenga y'izuba rije guhura ibisigaye nyabu ngwino nibigenda uko ntekereza nawe ukabimfashamo ubyira ntiburara uwera utagira icyagiye kuzira uruzi intwara y'urukundo ni itsinda y'ububyeyi buriha nishimye wari waje guhamura urashaka kwica uwera ubugenge bwawe burahiga ubugingo yewe vuga buhoro umutanya oya ndavuga cyane nakubonye ndakumenya ari byo uri umurozi ariko uribuka ko ndi nyoko buja tutahe nyakubyara nubivuga ndagucisha umutwe ndabizi nyakubyara wumvise iyo nkotsa ndayumvise nyakubyara nuko pfura uyu munsi irakurarira ndabyumva nyakubyara ngwino rero dutahe niba wikunda tugende nyakubyara iyo nkotsa irakungurira uwera uyu munsi ngona ziramuhaha Seka, seka mana y'Rwanda. Seka muhindo, seka muhindagano. Akire soga, ushimishe nkuba na mirabyo. Muyishimishe gacuka cyo kuna nyina nyirashuheri. Baseke bagororoke umunsi imvura yaguye ibukunzi nzabatereka intango nikuwe uwera karame enda hano nkubwire niko karame nyina ntawe yazindukiye he simbizi natangiye gukubura yagiye kare niko se niki yakubwiraga ejo kumugoroba ko nabona gufite agahinda yantunganya agakeka ko njya nkubwira ibibangirira kandi yantumaga umuti ku mugezi wa rubyiro umuti umuti umeze uti uyu munsi ku mugoroba ndajya kumuzanira inyogaruzi ntugenda kubujije urumva nintajyayo simukira ntacyo gutwara nabiguha tumubwire ko ntabishaka ntiyari azi ko mbikubwira nkubujije kujyayo umubwire ko nakubujije ariko rero dawe sinzi ko ntubizi mwana wanjye buri munsi mba mpangayitse ntekereza ubugingo bwawe dawe uzaturaheho umutwaro wikoreye kubera ngewe humura mwana wanjye nakurwanye nkuri mutoya nzabikomeza kugeza ubwo nzagukingira ukava mu maso ya nyirantaho dawe ndabizi urankunda
ariko kugaragaza urwo rukundo ni kurushaho kumunteza. Witinya ndahari ntacyo azagutwara. Ntibikwiye dawe kubura ihirwe mu rugo rwawe kusenya kubera njyewe. Mwana wanjye wigira impungenge, nabura n'intebe ya bukunzi yewe nahara n'ubugingo, ariko ukabaho mwana wanjye. Ndabikubwiye dawe, nyira ntaho namubujije guhirwa. Nuhora rero umumpora sinzi ko nzaramba. Uwera mfura yanjye, sinshobora kugutererana. Ntugira nyoko, ntugira nyogosenge. Muri iyi si nta wundi ufite wakurwana uretse njyewe. Ariko dawe, nzapfa ndabyiyumvamo. Igihe cyanjye kiregereje. Nabikubwiye mwana wanjye, nzaheba na bukunzi, nzaheba n'ubugingo, ntawe uzakunshishaho. Nyira ntaho arushaho kuntoteza iyo mwatonganye kubera njyewe. Humura andi maso, ntugahangayike kubera ibyo. Ahubwo ndakumenyesha ko ujya gusabwa n'umutware wo mu nkore. Ndabizi ntuzantetereza, ndabyizeye. Uzakomeza ubwitonzi ngushima. Tawe w'intera agahinda. Nkubwiye ko ujya gusabwa urasubirwa. Niki mwana wanjye? Tawe wibagiwe ko mama yaguye mu nkore. Humura ntacyo uzaba. Umutware wo mu nkore ndamuzi. Ni umugabo ntazagufata nabi. Tawe ndatinya. Iryo zina rintera ubwoba. Uratinya ndisi? Natinya Nyabingi. Ngo mu nkore haba Nyabingi, kandi ngo mama yasize Nyabingi. Humura, umutware w'umunkore ntaterekera Nyabingi. Ako bavuga ko ntawe utuye mu nkore utayoboka Nyabingi. Humura mwana wanjye, ndagukunda sinakuroha. Mu nkore se ko ari kure cyane, nzasurwayo nande. Nzagusura, umuryango uzagusura. Ntahaba kure hari uwawe. Nubu udahari se, nzagerwaho nande ntagira mama. Mfite kwibuka, umugaragu nizera. Nzajya mugutumaho, akumenyesha amakuru yacu. Atubwire uko umerewe. Kwibuka? Kwibuka ndamwizera, nawe uzamwizera. Imico ye myiza ikwiye kumushyira mu rwego rw'imfura. Irungu rizanyica, muzajya mungeraho mutinze. Oya, mu nkuru hariyo n'abandi bavandimwe muzamenyana. Bazagufasha kumenyera. Uzajyayo mwana wanjye nahaguhitiyemo. Ndabyemeye. Oh, nuko mwana wanjye. Igihe nikigera, imvura imaze kugwa mu gihugu, mbese ubukungu bwagarutse bukunzi, nzagushyingira. Ndabyumva dawe. Nuko. Uzubahe kandi ukunde umugabo wawe. Uzubahe nyokobukwe na sobukwe. Nzabikora. Uzamenye inshuti z'umugabo wawe. Uzamenye ibintu azagushinga. Uzakunda umurimo. Uzarere neza abana Imana izaguha. Nzakurikiza inama mu mpaye. Ngaho ikomereze umurimo wawe. Yeah. Ariko wibuke icyo naguhannye ntugikore. Mana y'u Rwanda, iyo nkotsi irakungurira nde? Kubera ko nikunga, kunda uhore ko ari ku ibere, iyo nkotsi irakungurira nde muri iki gikongoro? We! Ni iki? Urimo biki? Uranshaka wiki? Numva guhivugisha umbabarire. Numvise nkotsa ku mutima. Iyo nkotsi si igikungurira nde, aba ndahandi. Nenje gushaka databuja ngo musezereho. Ujyanywe n'iki? Ko data ari wowe washima mu bagaragu be bose. Narambiwe ko umugaragu biragatsindwa. Urambiwe n'iki? Ujyanywe n'iki? Ndambiwe gutotezwa, njyanywe n'umuruho. Aho uzansinda nzagwaho. Kwibuka urambabashe. Wibabara shenge singiye kukuzira. Gukunda utabizi, gukunda ntabikwiye. Kwibu ko kurankunda? Ngiye kubizira. Urazira ubusa. Urwo rukundo ntirushoboka. Uri umugaragu wa data. Urabeho ndagiye. Uretse umbwire neza. Urabeho, nta ndi magambo mfite. Ndagukunda kandi nzagukunda. Zikura umutwaro ntazabona aho ntura. Uzavunwa n'urukundo rudashoboka ubuzima bwanjye bwose.
Narabibonye wanyitegereje kenshi. Wabinyeretse utavuze ngusubiza ntavuze. Mbwira igisubizo cyawe. Niba warumvise ikibazo cyanjye. Kwibo. Shira gahinda nanjye ndagukunda. Ngukunda urukundo rudashoboka kuko uri umugaragu. Kuko ngomba kumvira data. Mbega umwaro nteye agahinda. Nta yindi sano mfitanye nawe. Ibagirwa urwo rukundo ukunda ugira ihirwe. Shenge waretse kumbabaza. Nyibagirwa. Uzongera kubabazwa nanjye. Kumugara kubera gatsindwa. Ishimire ukuri nta bupfura burenze ubwo. Ndakurenganya shenge mbwira iryo ushaka asubiye wangize utya. Niki se? Uricuza iki? Ndeka si wowe nk'iminsi yatumye umwana w'imfura ahinduka umugaragu. Urashaka kuvuga iki? Sinari guhakwa. Nabitewe n'iminsi. Ko data guhatse neza. Kwibuka ubujijwe n'iki guhirwa. Singa databuja. Ndagaku umugaragu nari umwana w'umugabo. Ubure iki utaba umugaragu? Ukomoka hakomeye? Mba ndundi wundi. Mba nirahirwa. Mba ndi intwari. Mba ndi umutware. None se byakugendekeye bite? Data yapfuye hashize imyaka 10 Bunyabungo ibaye ishyanga. Data yari umutware w'Ubunyabungo. Icyo gihugu gikiri u Rwanda. Nyuma se mwaje kubaho mute? Mama yabonye data apfuye. Ashaka kugaruka mu Rwanda. Turi mu bwato mu kiyaga cya Kivu. Haza umuhengeri mwinshi tujyana ahantu tutazi. Mwagize Imana mwari mugiye kurohama. Iki cyateye mama kurahira kutazasubira inzira y'u Rwanda. Abonye tumaze kurusimbuka. Wowe se wageze inote? Wigira ikintu mbaza. Njye nakubwiye birahagije. Nushaka unyibwirire. Nanjye ubwo Afurika yayigabanywaga amasenge yaheze Ibinyabungo. Urabeho ndagiye. Uzibwire Mbanzamihigo. Hari ubwo yaba yaramenye uwo mutware w'Ibinyabungo. Sinzivuga vuba. Mfite ubutumwa bw'ibanga ngomba kubanza gusohoza. Uri intasi se? Ntabwo ndi intasi. Natumwe na mama. Urabeshya uri intasi. Ndabibwira data. Nabigusabye. Ndabigusabye. Ndiba umuntu uzambikira ibanga. Ubwo butumwa ni ubuhe se? Udashaka kuvuga? Ngomba gukiza umuntu utanze ariko njye nkaba muzi. Ntibyumvikana. Wavuze ko ushaka gusezera. Uzambikira ibanga. Nzakubwira. Data uje nanyemera gutaha. Sinzajya kureya bukunze. Kwibo. Ndagukunda. Sinakugambanira. Mbaye ngiye kundura aje dusanga. Ye ngaho ugenda rukundo rudashoboka. Mbe kundo. Kara wahoze hehe? Ntumpishe. Ibyo mwavugaga nabyumvise. Ni akazi kawe. Niki wera mfura ya data? Kuki rwose utanyizera? Urambaza iki se? Ubaye ute? Kunsubiza utanyitayeho. Reka ntacyo mbaza. Uwo murasi nabumvise niba ari cyo kikubabaje. Ariko kunduho, wowe koko ubwo urishimye? Imvura yarabuze, inzara iraca ibintu. Urabona hari ukwiye kunezerwa koko? Uwo murashenge, ijuru rigiye kutwizihiza. Niba watinyaga ruzagayura. Nyinago nta kizaba ikiramiye. Imisozi yarakakaye, ibihuru byarasaraye, amasoko yarakamye. Shenge jya wizera. Imvura iguye amahoro yaza imisozi kongera kwegerana. Yewe simbyemera. Sinzi ko imvura izongera kugwa. Byemere, Hitler ngo yaratsinzwe. Niwe wari warishe icyuko cyacu. Kubera ibisasu bya rutura yarasaga cyane ari mu kirere. Cyane Hitler hirya. Imbunda ye yarahinze, umuhindo ntuzagaruka. Humura we, abavubyi barabitwijeje. Uyu munsi imvura iragwa. Vanaho abavubyi n'ibinyoma byabo. Iyo bagira ubushobozi ruzagabira ntibimaze iyi myaka yose. Humura we, abapfumu bose bafashe impinga. Ngo ni ubuhori bukunzi ruzagayo bizatsindwa. Urankomereza ubusa ye. Dore nta gicu mu kirere. Ikirere kirabeshya abarebye. Izeru we, nubwo imvura itagwa ntacyo tuzaba. Imfashanyo y'abibumbye izaza. Izaza si yaje. Akimuhana akazi imvura ihise. Humura imvura izagwa. Umuriro uhuta ubuhoro. Amahoro atari bukunze. Sinshobora kubyemera ye.
igihe kibaye kirekire. Nukuru wera iminsi ni mike. Igihu kigaturuka mu bunyabungo, akayaga kagahuha kazamuka bukunzi, amaganya yawe agahinduka ibyishimo. Ewa ndeka, reka gutetera mu ruhu. We, ufite ikindi kikubabaje udashaka kumbwira? Mana y'u Rwanda rwose watabaye bukunzi, buri wese akagira amahoro. Wimbeshye we, sinzi icyo kwibuka kubwiye. Mwari mwihereye muri iyi nkike ya data. Kundo. Ibite. Siko nkwizera. Nta yindi ndwara ndwaye uretse kwibuka. We. We. Kwibuka uramukunda? Ntutangare kundo. Uriya munyamahanga. Uriya mugaragu wa data. Kagire inkuru. Ndamukunda. Ndabirwaye ndetse. Uzabivuge ariko batazanyica. Ntazabizira. Wera urakabije. Umutima ukunda umugaragu ntukwiye mwene Mbanzamihigo. Uzaceceke, data abimenye yanyica. Arashaka ngo kunshyingira mu nkore. None se uravunirwa iki n'urwo rukundo rudashoboka? Uwo ni umutwaro utanyakira. Gusa ntuzamvemo n'icyo ngusabye. Ariko shenge. Nkunda kwibuka umugaragu w'imfura. Ntushobora kubinkuramo. Ngo ntabwo tujye gukora. Ubu mama agiye kugaruka. Reka njye kuvoma, nawe ujye gutegura. Mama yategetse ko mvoma, narangiza ngategura. Noneho ujya kuvoma, nanjye njye gutegura. Byose ndabikora da, niko mama yategetse. Mama arakuvunisha, nzamubaza impamvu. Uramenye ninjye mukuru, ngomba kubikora byose. Ariko shenyege simbyumva. Ntacyo ugomba kumva, ngwino tugende atadusanga hano akadutonganya. Niko kwibona. Ntushaka kunsubiza ko kurahagurutse uragiye? Nibyo. Ngiye gutegereza data buja musezereho ndashaka gutaha. Kwibo, ujyanwe n'iki koko? Urabwira Mbanzamihigo ko nkunga iki bukunze? Igihe kirageze. Genda gicyuye ndashaka gutaha. Ye, abagaragu niko mumera koko mugerenda nyangwe. Ubwo urahunga inzara? Simbonga inzara. Sinigeze mburara kwa Mbanzamihigo. None se ubwujyanwe n'iki? Sinarinzi ko nzacyura igihe kitageze. Ndashaka gutaha. Ariko se koko ubwujyanwe n'iki koko? Natinze hano. Ndashaka gutaha ntarati ba mu nkiki ya Mbanzamihigo. Yewe baba wararitaye witangire warasandaye. Umbwire icyo ushaka mabuja, ariko ntuno kudatuma nkubahuka. Itahire. Inzara yabujije benshi guhakwa bigera guca inshuro. Guhakwa birananiye. Sinzaca inshuro. Uzasubira iwacu. Uribeshya. Aho uzajya hose igihemu kizagukurikirana. Ariko mabuja urantotereza iki? Emera icyaha cyawe nzagororoka. Ntawugorora ubuhake bumaze kumwita umugome. Kutagira izina se wavuye ku izima. Iyo ntagira izina, nari guhisha ukuri. Simba nemeye gutaha. Ntumbeshye nta bupfura bwawe. Mabuja ntunsuzugure. Ndi imfura y'izina ritazwi ariko ndi imfura. Birashoboka. Ariko ntacyo bikumariye. Uri umugaragu. Icyo bimariye kiragaragara. Kuba umugabo. Kwanga umugayo. Guharanira ukuri bishoborwa n'imfura. Kugeza n'ubu ko kuremera ko wera arusha kundi uhora ubwiza. Sintinye inkongi. Sinkangwa inkota. Simpunga amacumu. Narayivuze kandi abisubiramo. Uwera arusha kundi uhora ubwiza. Uwera ni imfubyi. Nyina yazize Nyabingi. Arusha iki kundi uhora? Amurusha ko aseka neza kandi aseka ababaye. Nyina w'Uwera yakomokaga mu Batindi. Ntiyagiraga umuryango. Genda mwene Rwema, umusemuzi w'abazungu. Ukomoka mu Batindi ntagira umuryango biboneka ko wabyaye. Usuzuguye musaza wanjye. Icyatwa nkunda abagabo. Imfura ya Rwema. Icyegera cya Mbanzamihigo. Nijitangaza. Ndakubaha mabuja. Undatira umuryango. Ariko ntundemere ibyo ntavuze. Urashima iki wera? Ko yakuza kondwa. Akabyina shavuye. Iyo atabyina n'ishyari ntabaze kwitonda. Wera horana imikori n'imikungugu ku birenge. Nshima ko abihoho. Udatuma akaraba ntutume yisiga. Wera afite ubusembwa. Afite akasha ko mu gahanga. Uwera ubusembwa afite yabutewe na nyina wundi. Kwibu, urereye ko kurantuka. Nta soni. Sigaho. Wirakara uri imfura. Komereka ntukome. Shinjagira ushira. Wabonye utagira izina none ugiye kwiyahuza izima. Nawe mugaragu mwiza, sinagashije databuja. Sinamusuzuguye. Sinamugambaniye.
nzapfurwa abagabo. Ndabizi mbanza mihigo aragushima ariko ibyo ntiwabyitwaza. Umugara gushima na shebuja burya nawo bari mfura. Nzi kuri urugero rw'abagaragu nzi ko shebuja kubuze yababara. Ariko ugomye wahanwa ntihabura uru gusimbura. Urantotereza ko natinze mu nkiki. Reka ntori wewe nahataye nigendere. Kunda magara yawe ngorora ndagororoka. Nta gishobora kuntangira ndashaka gutaha. Uramutse wibeshye ukavuga ko ari nge impamvu yaturutseho. Urapfa. Ahubwo ishukunda b'inkungu z'inkware gaca karategereje. Agaca ninde? Nowe mabusha. Kwibu uramutse ngo ndagaca ndakwereka nibataguca umutwungaye. Ndakwemereye mabusha kora icyo ushaka. Kwibu ntasoni kunyubahuka koko. Uranga ndumva mbanza mihigo gwe natumusanye maze ndebe ko tabyara ko gasuzugura. Hasoni. Ndakwitabye databuja. Nikosha wahoze mu mwanya ushize. Jewe. Harundi ruhanga mpatsuretse wowe? Ni jewe databuja. Ninongera kugushaka nka kubura zakunyaga. Ndabyumvise. Eh. Ngahoje ndumbire nkunda bagabanza nira bafufi bose. Ariko databuja. Ehute. Dore nta gicu mu kirere. Dore urwokotse mu kibaya cya Bugarama. Ndashaka bafufi gomba ryoze ikinyoma cyabo. Ndagiye databuja. Wa mugore wese kandi we ni iki? Kuramutse ushuranye n'abagaragu. N'uyu mugaragu maze kuntuka ngo arashaka gutaha. Ndakubaha mabuja. Ndakubaha. Akureka inivugire, umbekere. Yewe yantutse rwose ibyo avuga nta shingiro bifite. Nyiranta. Karame. Aho nakwiyamiye warikiye aho kuko. Oya rwose ndakakwirabura. Kwibuka yantutse. Arambeshyira databuja. Oya yantutse rwose. Nari mutonganije bukeye. Icyo nzira nuko navuze ko oya nta kubeshya rwose asigaye yiyenza arashaka guhunga inzara. Nuko uri databuja ndazira ko ihaye rwose kunegura abana bawe ngo wera ntajya karaba ngo kondo uhore ntazi gukora. Yewe uyu mugaragara kabije koko. Databuja ndazira ko nanyagwa asigaye aterana nanjye amagambo. Arambeshyira databuja. Reka nkubwire uko byagenze rwose. Fishika mugore we. Yewe. Ndabizi uzazana ishyano. Ariko wabaye ute mbanza mihigo. Igituma rwose utanyizera. Nakubije kange kuntoteza abagaragu. Simba toteza rwose. Ariko ntibagomba kuntuka. Ngaho kwibo. Mbwira uko byagenze. Wabyumviye mutware. Mabuja arantoteza. Araguhora iki se? Ngo navuze kubera yitonda. Si nicyo uzira? Nicyo nzira nta kindi databuja. Ntiwabeshye. Genda ukomeze imirimo yawe. Murakoze databuja. Niko se wa mugore we. Amafuti yawe azashira ryari koko? Urabyiyemeje koko nsuzuguje umugaragu? Ntuntere igihe. Fite ibindi ngomba gukora bitari ukumva amazimwe. Ariko rwose undenganize iki? Wabuze iki? Umaze iminsi wanze ko ntumuwera umuti wo ku mugezi wa Rubyiro. None nkandagije kwibuka koko? Uwera umwikuremo uzatume kunduhore. Rekera ahubwo nzemera nifire. Harya ngo urwaye ikira? Urwaye uwera? Mbanza mihi. Nzakora iki kugira ngo wemere ko nkunda uwera koko? Nsubize icyo nakubajije. Iyo ndwara itakiriwe ratagiye kuri Rubyiro ni iyihe? Ni ndwara ki? Nge nkwerurire. Umbabuza kenshi umpora ubusa. Sinangu wera. Uretse ko ndashobora kuba nyina nyine. Ayo magambo yatumwe nande wa mugore we. Waretse wera akajya kunzanira umuti ko bambwiye ko ngomba kuzanirwa n'umwana udafite nyina koko. Uwera niwe mfubyi wenyine ibukunzi? Uzashake abandi utumwe. Ubwo se abantu bazavuga ko mpamuri iki? Uraha muri iki nyine? Wakwibajije ibyo. Ariko nkubwo urabona ko wera nzamugira nte koko. Urankerereza. Ndashaka kugirana inama n'abafubyi. Kose mbanza mihigo wajye unyizera. Nushaka kuzeyuke, uwera ntazajya kuri Rubyiro nkiriho. Ariko rero reka njye kubona n'abafubyi. Ubona batumye ho doraraje. Mberuha. Karame databuja. Aho nagutumye ugezeyo? Eh, abafubyi baje. Bategereje inama isanzwe ibera. Eh, reka njye kuvugana nabo. Eh, ariko rero uzirikane ko mbabaye. Buretse yewe. Buretse mbanze nkiranuke nabiriye. Urabumugira nikare. Ruha igira hino. Ndakwitabye mabuja. Ariko ndabona databuja yarakaye sinzi ko avubye bamukira. Yandushya Miranzi ya Nyamunsi arakarindagira. Mabuja Miranzi ya Nyamunsi warabibuka ninde? Uwo mugore yarampimye. Yari atuye mu bikombe by'Ubunyabungo. Yaraguraga yirabye ingwa mu maso. Ariko si mwamenyanye mute? Yewe, mbanza mihigo yatangiye kuntotereza uwera akiri mutoya. Ntabwo rwose nguhisha. Si ubwa mbere ntekereza kwica uwera. Wabanje kumuraguriza mu bikombe by'Ubunyabungo. Miranzi ya Nyamunsi yarambihije ntiyandaguriye. Yakubeshya ate se nyakubyara? Yambwiye ko nzica uwera mbanje umwana warusimbutse agiye guhana na nyina. Uwo mwana si uramuzi nyakubyara? Ntaho muzi narabaririje ndaheba. None se wiyemeje ko nyakubyara?
ndashaka gutuma uwera kuri rubyiro ukazahamutegera ukazamuturuka inyuma ukamuroha mu ruzi akaribwa n'ingona nyakubyara ibyo ngibyo ko ntabishobora nibikunanira uzahebe n'amagara yawe ntabyo nzakora nishaka inzapfe wanze amagara yawe nzahitamo gupfaho kubaho ndi umugome urantumira ubusa uwera azagwa muri rubyiro byanze bikunze icyo nkwemereye cyo nuko ntazakuvamo ariko ibyo usabye sinabishobora ngaho genda ndabigenza ukundi kandi urajya mu kaga kabi ndagiye rwose ari kumenya kubera ngana kundo uruja gusanga niko kunduho karame uwera ari hehe aracyari ku iriba rya bukunze igera hino nkubwire ariko ni ikimawe ko ruhanga agiye ababaye bigenze bite ndashaka kwica uwera nkareba ko nagira amahoro mahoro ko kuwera yakubujije amahoro nta yindi ndwara ndwaye uwera aranyagana niwe unteza mbanza mihigo urarenganya uwera kuva ruzagayura yatera data yagize imico mibi kubera guhangayikishwa n'ikizatunga abaturage ba bukunze mwana wa uwera agiye kugutanga umugisha none uramuvuganira koko nkunda uwera nta shyari mufitiye wewe ikigoryi mwana wa uwera napfa ni wowe uzasabwa n'umutware wo mu nkore niwica uwera data akabimenya uzambukizwa n'iki wita inyamanza mihigo ngiye kumwubikaho urusyo ngiye kubeshyera uwera ko yatwaye inda y'indaro rya shyano rikaba ryabujije imvura kugwa uwera aritonda icyo kinyoma ntikizafata ntawe ubihakana ndagambana n'abapfumu barabiragura uwera arambabaje wigirira uwera imbabazi reka aze koherwa muri rubyiro ubone uko utaha mu nkore ariko rero mawe sinshaka kwikanira umugisha wundi ariko nyumva mwana wanjye ni wowe nshakira ihirwe uwera utagira nyina urabona akwiye kukuruta koko mawe ugiye kwicisha uwera uzi ko tuva indi imwe ntutinye umukunga wishidikanya ngiye guca icyobo umwanzi nagitaha nzahanuza nzacisha akamara amahano tuzatsirika umukunga none waca icyobo imana iciye icyanzu n'ubundi imana iciye icyanzu nari naciye icyobo imana ikunda uwera uko uzamucira icyobo bizamucira icyanzu imana nica icyanzu nzaca ikindi cyobo amaherezo nzica uwera uribeshya mawe uzarusha imana ububasha imana ntizemera ko nkomeza kuzira uwera urarenganya uwera imana izamurenganura ntungambanire gusa umutego ngiye gutega uwera ntuzamuhushe mawe none watahurwa wajya hehe wimbaza ibyo mwana wanjye wakwirwa hehe imana ikijije uwera ntundirire mwana we urwobo ngiye gucira uwera natarujyamo nzarujyamo kunteye ubwoba mawe none wansiga mu gahinda uwera natoherwa uyu munsi umenye ko ntazi ubwenge uwera arapfa byanze bikunze kandi arapfana na kwibuka wihaye kuntuka ayi wowe koko bibaye impamo bikundanye birajyana uvuze ngo iki mwana wa mbabarira ndavugishijwe bivuge nabyumvise mawe mbabarira kundu uri umwana mubi mawe urampora iki ibyo mwishe nabimenye kandi uburengera nibyo biri bumukoreho ingona nizimusigaze uruzi ruramujyana mawe wagize imbabazi nta soni ufite kuba n'umwisha kuba yari umwana w'umutware akundana n'umugaragu sibyo mawe sibyo nashakaga kuvuga ngo uwera araje maze uhirwe ugire icyo umwerurira urambona kundoho mpamagannye he ngo mubwire uko mbaye ubaye ute ngira ibyago ku iriba rya bukunze wagacwaho ibyago ibyago ki mbega umuntu ngo arantera ubwoba umuntu we kundeba ukonje ugakobana ubereye iki ku iriba rya bukunze nagiye kera kubusa noneho ibyanjye bindangiriyeho ni iki ninde muhuye ninde ugukanze byose byabaye ntiteguye navomaga umuntu arampamagara kumvise ijwi ryari ijwi ry'umuntu numvise ijwi ariko sinamenye nyiraryo niki se yakubwiye akimpamagara yambwiye ati mwana wa mbanza mihigo unzu utanzi ntunze ariko ndakuzi umwanzi agiye kugucira icyobo ndakubera icyanzu ibi ni ibiki mana y'u Rwanda yewe umuntu yamaze kuvuga atyo rero ariruka yari yirabye ngo mu maso sinamumenye mana y'u Rwanda ibi bintu biragenda bite nuba ntazi uko mbaye ahubwo waganwe reka dutabaze mfata n'uvu umutima ndya yewe uwe ihangane intege ziracitse we
ndatonekara umubiri wose ubu rwose ndabigirane sindagize ahubwo njye kuryama we ngwino kubwo imana birashira we urumva umeze ute numva ntangiye koroherwa wari wimereye nabi shenge ntiwamenye ibyabaye niba iki byabaye data yatanze itegeko ryo gukubita abavubyi bose reka n'ubundi baracyagorwa abantu bigereranye n'imana bakubiswe barababazwa bagera aho basaba imbabazi ariko kunduho nubwo ko nturemera ko imana yonyine ari igusha imvura kuko imana yonyine niyo ifite ubwo bubasha kandi nizeye ko izatwumva nanjye ntangiye kwizera imvura ntigwa ibukunzi tuzasubirana ubukungu nk'ubwo twari dufite kera wampa imvura ikagwa ibukunzi data agahigura umuhigo yahise nkamwisabira kwibanira na kwibuka we umbabarire naguhemukiye wowe sinabishakaga rwose ntubimpore wakoze iki nakugambaniye utese nibagiwe mbwira mama kukundana na kwibuka data we nuko ariko se umbabarire rwose byanshitse ngiye kuburira kwibuka data atamwica uretse mbanza nkubwire niki ntunyite umupfu niki se ngamubwira ngiye kugambanira mama uramenye utiteranya n'umubyeyi we ndagukunda sinabiguhisha ngaho mbwira numve mama agiye guceceka ngo yaraje niko we urakora iki aho ngaho murese uragira ngo njye hehe harya ngo urashaka kumbwira ibiki nari nsigaye njyenyine ku iriba rya bukunzi nuko byakubayeho ndabizi sinkeneye kubyumva wowe se wabibwiwe nande so nakubaza umenye ntubihakane wabibwiwe se nande nabimenye gusa uze kubisobanurira so ntumuhishe uwo muntu simuhisha rwose ari wa mukobwa uranshaka wiki uko nabimenye kose nibyo umenye ntugerageze kubihakana hari ubwo wangira inama hari ubwo nabo urinda kungisha inama se iyo mujya hose tuba twajyanye ariko ibyo ashaka kukubwira ubanza atari byo wumvise icyo numvise nacyumvise kandi sinibeshye mawe none waba wibeshye sinibeshya rwose yewe agakungu kanyu kazarikora ariko mawe wari ukwiye kureka tukagusobanurira reka mbave mu maso mutanzanaho amagambo shwida niko kunduho hari ubwo wababwiye mama ibyabereye ku iriba rya bukunzi hari ubwo se nigeze mubona none se ibyo avuga ni ibiki yabibwiwe nande nange birantangaje ntacyo mbizi uretse ko kwiki ngo kuri uyu musozi haba hari ikinyendaro cyahujije imvura kugwa ibyo se mama arabizi nibyo yashakaga kuvuga yaba bizi se byaba bihuriye he n'ibyakubayeho uyu munsi hari ikindi yavugaga azi neza ko mwene mbanzamihigo atakwiyandarika ariko abapfumu babiraguye ishyano ryaraguye bohera iryo shyano ry'umukobwa ryihaye gukora ibidakorwa shenge urambabaje kubera iki ndaba nkubwira ariko ndabona uvugana ubwoba ndeka sinabona uko mbivuga niwe se watwaye ikinyendaro wimbaza shengira umwana w'imfura iryo shyano ntiribe ryaraguye iwacu hari ubwo umuntu azira amaherere bibaho ariko uwabeshyerwa yabikira simbizi mbwiza ukuri ndeka uwera ndeka ninde se waguhumanyije shenge wambabariye rwose kunduho niwo noneho mana y'u rwanda mana y'u rwanda ko kubumba igirene kundo wararikoze umutima urandega niba uzi ko ari byo uzahunge data hakiri kare unteye agahinda kanini shenge ni iki we mbitse ibanga ribi ndarivuga byanze bikunze aho kwivamo uzahunge nzaguherekeza sinabyihanganira urazi nabyihanganira shenge ceceka nzaguherekeza ndumva mfite isereri niba ari ibyo waranduye ngwino tuve hano ndakubwira ntibimenyekana ntahisha uba guhemukiye ngwino yewe tujye kwiherera bariya baja batatwumva bakazatuvamo
Niko kundu ho. Karame. Mushora nyemu cyo mujya hehe. Ntaho tugiye gucuma kubuza. Uwera naje kuyica. Nawe subira mu gikari haraho nshaka kugutuma. Ariko mawe hari icyo nashaka kubaza uwera. Buri wose nakora icyo ntegetse. Ni mugire vuba muve hano dore saraje kandi ndamutegereje. Ndabona ari kumwe na nkunda abagabo. Abantu bo kubeshya gusa. Tangaza ye. Ngaho ugiye wa mugore we. Turi gutugiye gukora inama. Naremba tegereje ariko ari cyo nifuzaga kubabwira. Aha, birabataramaze imwe nka ya yandi. Na mabanga akomeye birihutiwe. Byerekeye agaciro kawe, birareba bukunzi yose. Ngaho bukiye, mbanze mbonane na nkunda bagabo. Mwewe cyangwa rwose ntimugeraho musubira tutabonanye. Ye genda ndibuka. Niko se nkunda bagabo. Ndakumva mutware. Harya bakora mbere bitiriwe imvura tugomba kwiyambaza urabazira? Ndabazi rwose. Tuye habanza muhindu na muhindagana. Hagataho nkuba na mirabyo. Ni buryo. Abo bose bagahabwa inzoga bakayishyikiriza agacu ka cyoko na nyirashuheri. Uruvu bazi rwose. None se kandi abavuzi baravuga iki? Basabye imbabazi. Barakomeza kwemeza ko bazavuye imvura ikagwada. Ibyo ari byo byose. Tubonye ifashanyo y'ibiribwa itanzwe n'abibumbye igihendu bikwiza abantu bose uheye kubatishoboye kandi ndabyumvise ubwire kandi abantu bose ejo bazashoka ibishanga ndababwira abasuhuka mu babuzi badakomeza kutugayisha birasobanutse rwose mu rwazi ngari si neza muzito kurusha abandi birumvikana ngiye ubwanjye ndimuze kugenzura ntihagire undegera ko yacikana ariko rero umutware ndetse n'abajonje ntabushimisha abantu bose ibyo ndabizi hari abantu bamwe bitwaza ko bakomeye bakiharira ifashanyo tubona bamenye ko nzabahana abo ni akazi kawe barabage bifashe sinzongere kumva ko hari abashonje bacikana ibintu byihariwe n'abahazi rwose nzabikora uko nshoboye ibyo ntibizongera kubaho ngaho genda yego ugire bwa kandi ugaruke hari ibyo ashaka kumfashamo ntabwo ndi butinde ugire vuba Niko nyirana. Karame. Harya harubwo nakubwiye kubera agiye gusabwa. Ntacyo wambwiye ariko nabimenye. Wabibwiwe nandese. Nabibwiwe na nkunda bagabo. Sinari nzi ko babashyitse bo mu nkore barabaranga. Barabaranga da. Umutware wo mu nkore ndamuzi. Twabanye neza nkurikiri y'u Rwanda. Naho ibereye ishyanga kandi twigeze duhemukirana. Zamushyingira. Zari byiza. Ariko. Ariko iki? Ntabwo ubyumva. Ibyo nagushakiraga birababaje. Ntugira ngo na nyina wundi. Urashaka kuvuga iki? Ndabizi ntujya unyizera. Wibarize n'abandi. Ni ibiki se? Reka rwose ishyano ryaguye ubukunzi. Aho wa mugore uri muzima? Kutangiye kumbwira nabi se. Uwacece kukabyumva n'abandi. Wa mugore urashidikanya mu biki? Birababaje. Wabivuga atabanje kwisegura yacibwa umutwe. Ariko uguze ukinisha uwo ari we? Umugabo mu ngabo, ibyishimo by'abagaragu, amizero y'abababaye, ibyabaye we ntibikwiye. Urakomeza kumbwira ubusa ndakwirukana wa mugore we? Ni ibyo kwitonderwa. Hari ubwo baba bamutera uruga. Vuga cyangwa umve mu maso, urabona aho wafatiye. Ni ijambo udakwiye kumva, yewe riraniga. Urabizi wa mugore we ndakwiyamye n'agahinda kanini ni iki se ye mbajwe nuko wari waremereye umutware wo mu nkore wa mugore uri inkunguzi nushaka unyice ari kubimenya uwera aratwite ugize ngo iki ye uwera afite inda uwera wuhe Uwera, umukobwa wawe. Reka ntibishoboka. Yatwaye inda y'indaro. Ni wowe wabujije imvura kugwa ubukunzi. Ntibishoboka. Uwera nibyariye. Uwera nirereye. Ye, nyirana, wajya, urabeshya. Ntabwo mbeshya.
ndayitewe nakwibuka ntabwo mbyemeye ntibishoboka uhera wanje ntibishoboka byemere nakwibuka arabizi byanyuka burya nibyo yahunga agurutse kutatumye mbigusobanurira ese none waba ubeshye nusanga mbeshye sinzongera kwitwa umugore wawe genda uhamagara uwera ndiyo base nakunda abagabo yajya akunda kumenya ibintu bite nkunda abagabo ko mbona wijimye ntacyo mbaza mutware rwose ibintu byakomeye ibintu bimeze nabi rwose niki se cyabaye ye igira hino mbwire abantu bari juruta ngo niwe ugiye kubishinzara rwose imfashanyo y'ibiribwa twohererejwe ntabwo yashoboye kubakwira imfashanyo nayisaranganije neza ariko abaturage ntibishimiye ayo marenza munsi ngo barashaka imvura barashaka iki se kandi bakubwiye ngo iki uri umugabo wanga umugayo berwa n'intebe yabukunze kundi berwe n'ingabo ariko kurishyana mu gihugu sobanurira abavugi bararengana abapfumu baragoye kwishyana ryabujije imvura kugwa ryaguye iwawe ngwiki ishyanuki ohera uwera yarenze ku itegeko ry'abari mu Rwanda atwahindaye inda mana y'i Rwanda ibi bintu ndabigirane ni ugukora igikwiye iwawe ubutwari bawemeweho ubutwari wowe ntabwo na kirimbi ijuru riravubura imvura igikwiye ni ikihe kwihekura cyangwa guhari intebe yabukunze wari umwana ntakiri umwana muci urabutandukanye nawe irikomeye mu mategeko agenga ababyeyi ni uko byaye ishyana ryose ariko uri umutware tanga urugero rwiza ukunzi wose niwe ureba ibyo ntubyibagirwe ni nonsi ishyano nabyaye urugero ruturwe n'uruhe urugero rw'abatware utaretse ku burwa ababyeyi ewe ohera uwera rwose nta kindi gisigaye nkunda baga uri icyegera cyanjye ndakumva aho kohera uwera nzakwihera bukunzi bizavugwa yuko mbanza mihigo yanze ubutware abuguranye rwose umwana w'ikigurike ntubijuga ariko nkuguragira ngo ngirene icyaha kirahari kirazwi kibangamye imbaga nyamwinshi fata icyemezo gikwiye mbanza mihigo icyambere mu cyemezo gikwiye nuko utongera kunsakuriza wumvise windakarira nakugiraga inama nta nama yawe nkeneye ugiye ndashaka kwiherera niba urakajwe n'inama ngo uhaye ndagiye databuja ngaho genda ngwe nkora iki ndeka iki nohera uwera nihekure koko ndengera uwera se nange ubutware uwera ni imfubyi uwera udakunzwe aho ntiyatezwa umutego aho koko yaracumuye yewe uwera aratinze ngomba kubimenya ariko usirindi kandi niko ubu nindi ndabwo bwagarutse se nijye waje rwose ntabwo databuja nibiki se ndagarutse induru ya rubanda yabaye ndende babwire mu kikuko ku bana ni ubabwire bihangane ndaza kwibonanira nabo yewe ndabona n'uwera aje mubaze neza mbona icyo nsubiza rubanda wimpata gufata ibyemezo byihutiwe nubwo yaba yacumuye uwera n'umwana wanjye ibyo rero byose abaturage barababaye kandi niwe bapfana ariko uzi ko ndi umutware cyangwa ndabizi umutware uzi ko ufite uburenganzira bwo guhana no kubabarira simbihakana ndafata icyemezo ushaka rero ntawe kuvuguruza umutware uwera igira hino mama aranyohereje ngo mbasobanurire ibyambaye nibyo koko nk'uko yabimbwiye nibyo rwose ntiyakubeshya nari rekera aho nari nkoreye fata icyemezo gikwiye rero nta wundi mugabo ukeneye hari ikindi ndagira ngo mbabwire uko ceceka icyo nashaka ndakimenye urampora iki dawe ni iki bakubwiye mva mu maso wakigo kiwe nacumuye iki se dawe wansobanuriye nkubu rwose umutware wo mu nkora azabyumva agire ngo iki uzamubwire ko umwari umwana wawe yahindutse umwanda akamujugunyana n'isaro kundi nkundabaga sinjya nkunda ko bankomeretsa mbwira icyo biyemeje mbona icyo nsubiza abaturage
genda ubabwire ko kuwera yoherwa ku mugoro wa mugezi wa rudo. Oya. Hingamze mbaze je kwibonanira nako. Ayi ndiyo byiza ngo hino wirebere rwose tutagira ngo namazimwe. Bari ya karungu rwose. Barumbiye. Ngoya. Ekanya kuko ngoya. Ngoya wanti ko. Ni gitangaza. Mana y'i Rwanda ndazira iki kigiye gutuma noherwa mu ruzi. Ndazira ko nkunda kwibuka se. Ko ntanda y'indaro natwaye. Ko taringeshya no ryabujije imvura kugwa. Niki nacumuye kigiye gutuma namburwa ubugingo bwanje nkiri mutoya. Kuse kwibuka wari hehe. Yapfuye yahunze se. Namubuze ngo mubwire ko nziza urukundo rudashoboka. Uri hagati yanjye nawe ariko sinzi ngize imana araje ariko ntagiye cyo kuganira data yarakaye kwibuka kwibuka we hunga hunga simpunga hunga simpunga nitabye databuja kwa nshaka byihutiwe hunga data aragushakira kukwica ndabizi ariko sininyurupfu kize ubugingo bwawe hunga umujinya wa data naberaho iki nazabaho nte Rwanda ni rugari ntuzaburundi umwari kwibagiza uwera bantekeza bidashoboka ntumira ko nkunda wenyine reka mfe mbugugaragarize urihambira kuwahebwe ufite ubwenge uwera sindaguheba wintera gahinda mpeba natanzwe ngiye gutabwa muri rubyiro cyavuzwe nande data racyashidikanya abaturage barabishaka nkunda bagabara bimuhata nibyo ndiye karungurira urakora iki kugira ngo nkize Nita gukiza mvuye nyine. Urabigenza ute? Ndabikubwiye. Nimba rupfuye. Ndatangatanga abakohera. Ndamara mu ruzi. Ntubigerageze. Reka nipfire. Ntacyo mfana nawe. Uranzi? Ndakuzi witwa kwibuka. Ibuka rero. Nakubwiye ko mfite ubutumwa bwo gukiza umuntu nzatanzi. Ariko nyine nkwamuzi. Sobanurira. Ntacyo ngusobanurira. Urabaho ndagiye. Ntaki. Murengo wa mutwara naje mu kagiri. Babyiboneye mutware abaturage barabaye rwose bakina imvura none nkora iki oherwera nta wundi muti sinoherwera nafashe ikindi cyemezo babigenza ute Niwe yarushije imvura kugwa ndica kwibuka mpungishwera iyo yabaye imvura ikagwa byaba ari byiza nabyo muhamagaza abapfumu babishoboye mubabaze mu ntugisubizo vuba ngiye kubareba buretse wumve nisubiyeho nisubiyeho buretse mfashe ikindi cyemezo se mfashe ikindi cyemezo kwibuka ni umugaragu wanjye kandi namukunda nawe ndashaka kumubabarira ari uwera ari nakwibuka umbere mu bukwe kuko icyo ushaka ari kurengera rwanda ameze nabi namenye urukundo rw'uwera nakwibuka ngiye kubashyingira mbohereza ubunyabungu siho data reka kwibeyisha siho rwose gukingira umugaragu washye ari uko umwana wawe cyangwa kumushyingira umugaragu wahitamo iki kumukingira bingayisha kumwica bikamesha agaciro wahitamo kumucegera None icyo Rwanda rushaka simvura nta kindi. Iramutse iguye ntabuze imbabazi. Byakubabaza. Ndatubuje ariko urahigimye. Ugira icyo utekereza. Agaciro kawe kaba kahuye. Agaciro si uguhana wihanukiriye. Agaciro ni kugira imbabazi yari ngombwa. Yumvika. Ngaho ugenda urira abapfumu. Babaze insusi, babaze urugimba, babaze inkoko. Nimba igisubizo urwango. Eh ndagiye mutware ndagafunga igihugu. Eh Sigaho ayiwe uramenye Niki kwibuka urakora cyangwa Nari ngutegereje kuhubwira ubutumwa Cyerewe ubwawe Ninde wakuntumye Biranze ya nyamunsi Umuzi yese Muza aho muzi Mu bikombe by'ubunyabungu Uzaga bari taratera Nari nke mutoya Urinde se uri muntu ki Ndi mfura y'izina utazi Igiye kwibuka umugara guhamaza mihigo
Upfana iki se na miranze ya nyamunsi? Uraguze nari impari narakororaga. Yewe, unteye ubwoba. Nyitegereza. Nige mwana rusembutse nari ngiye guhana na mama. Aho kabyarawe yambabarire ntunyice. Nguhora iki? Ukize ubugingo bwanjye nzakugororera. Uzongera gusuzugura utazi? Mbabarira. Ugize nte? Mbabarira ntunyice. Urahora iki wera wowe? Ntacyo, sinzongera. Niba ushaka imbabazi, jya imbere ya Mbanza Mihigo, ishuri ikinyuma cyawe. Mbabarira, sinamutinyuka. Ndaguhana. Mbabarira kwiba, ndaguha icyo ushaka cyose. Uri umugome, ndabivuga. Niba ntumvemo, uragabirwa amashyo. Sinanze amashyo, ariko simpisha umugome. Uzaba icyegera cya Mbanza Mihigo. Wari ugiye kunshisha umutwe? Tuzagushyingira uwera. Wamuciriye icyobo? Tuzagushyingira ku nduhore. Simukunda. Mbere icyo wifuza. Jya imbere ya Mbanza Mihigo, uvuge ubugome bwawe, kuva yakiri muto kugeza ubu. Yewe sinabishobora nyica. Sindi umwicanyi. Kora icyo ushaka. Ndagiye, ariko turabonana. Ariko mana y'u Rwanda, kuki rwose ntibutse ko wera ari umwana wundi? Nabibwirwa bikambabaza. Kandi narinzi ko ndashobora kumubyara ubwa kabiri. Kuki rwose natekereje kumwica? Ewe, nabeshye uwera, narikoze, nikozeho. Umwana warusimbutse agiye guhana na nyina arabivuga. Mbanza Mihigo waranyica we. Ubuse niyahure rwose nkore iki? Nguriya ruhango banza ari yashaka, reka mubaze inama. Mberwa. Karamenya kubyara. Mbese kurira n'ubenyine n'ibiti. Ndeka. Nakwibuka mbone nyakubyara. Uramushakira iki se? Databuja aramuntumye ngo amwice. Ntibarabonana? Reka da. Kuva inkuru yakubwiye ko kwibuka ari wakoze ishyano, twamushatse twamubuze. Yaragura miranzi ya nyamunsi arakanyagwa. Urakibuka umuhanya w'umugore? Wetenda ruhanga. Ushaka kwibuka umwice atarabonana na Mbanza Mihigo. Ni iki se? Ahabonekera kwa tango. Wihutiye iki nyakubyara? Kwibuka niwe mwana warusimbutse agiye guhana na nyina. Naraguriwe na miranzi ya nyamunsi. Koko nyakubyara? Nkiza, ica kwibuka. Nabonyaga na Rubyiro, uzakugororera. Ndagiye. Nimubona nawe uraba umukize. Kundwa, ndakumva. Murabeho ndapfuye. Wikwiheba nta cyuba. Data yafashe icyemezo cyo kunyohera mu Rusi. Murabeho, uzaba ari byanjye nakwibuka. Mbabarire, nzi ukuri, ariko ndatinya gucisha mama umutwe. Ukuri iki? Ntubibwira data. Yu, utijije ubugingo bwanjye. Sinakugambanira. Uwera we, nk'ubu mbigire nte? Shenge n'icyo utinya kumbwira. Ningize ubugingo bwawe, ndabura ubwa mama, mbigire nte se? Hitamo neza. Aho kuba umubyeyi wawe n'umuvandimwe. Umutwaro mvune n'uko nshaka kubakiza mwembi. Ibyo ushaka ntiwabishobora. Bika mu mutima wawe, Imana yitegekere. We, genda wipfire. Murabeho, mvanye urukundo rudashoboka. Jenyi, uratuma njavura. Werera, ndakumva. Ugomba gukunda nyoko rwose. Uko ari mubi kose yarakubyaye. Ngiye kubikubwira. Uramenye ndi umuvandimwe, sinzakunganira nyoko. We, ipfire, kubyarwa birakomeye. Ndakumva rwose. Nta kibaho umuntu yagurana nyina. We, koko urapfuye. Data araje birabaye. Ahandi tuzahurira. Urabeho. Yewe, ntibishoboka. Sinzabaho nyuma yawe. Niba kubera ndakwiyahura hejuru. Turahwana nk'amazi. Rwanda! Rwanda! Kwibuka wamubonye? Kwibuka ashobora kuba yiyahuye. Ye? Ngo abantu bamubonye ameze nk'umusazi ku mugezi wa Rubyiro. Simbyumva. Icyaha cye kirakomeye. Yaba yihagihana kwiburiye. Wese wabona gutumye byagenze bite nkundabaga? Insinzi yabuze. Uzagaro ntizatuvamo.
Ishyano rikiri ku musozi. Mwice abapfumu bose. Muwamenera nk'impinga. Sigaho databuja. Nta musozi utagira abahanuzi. Sigara ku ntebe yabukunze. Nzahara ubutware ho kwihekura. Databuja. Ishyano rya uriguranya umwana wiyandaritse. Ngo njyewe nayiyandaritse. Ukunda kwibuka. Tawe mbabura ntibikwiye ko nkwambura icyubahiro. Urabyiboneye databuja. Uhera kunda kwibuka rwose. Ariko ratinya ntashaka gushira isoni imbere yawe. Gukunda no kwiyandarika ntibihwanye. Icyaha cy'uhera ndumva ari icyo. Yarakunza kuri amakungu. None se ntidushobora kugira imbabazi? Byari byo. Ariko abaturage barashaka imvura. Ruzagayira rwose irabarimbije. Reka tugire imbabazi, tube dutegereje imfashanyo. Imfashanyo nayo ni nkeya. Ntizabuza abaturage kubabara. Imvura izagwa. Ndabona igicu kibunga mu kirere cy'ubunyabungo. Reka dutegereze. Yewe. Imvura isanzwe ko bikarenga. Ikibitera cyaragaragaye. Kuri ishyano mu gihugu. Uwera apfuye, iriya mvura ntigowambwira iki? Kuba umutware mwiza. Wakoze umurimo wawe. Ko witanze utizigama ngo utabare Rwanda. Kumva urusaku mu mahoro. Databuja, abaturage baje kukwibariza. Bamaze kundambirwa. Hagarara imbere yabo. Ubona ibintu bisigaye bikomeye. Nimujye kohera Uwera. Niba mwohera ndamwihura hejuru. Nimugende mukingirane ku ndihoro. Kandi wowe mutegereje itegeko ryo kohera Uwera. Databuja ari kohera. Wowe sigara hano. Umbwire icyo utekereza. Mabuja araje. Ibyo narengiye kuvuga arabizi. Ibiki? Kwibuka niwe wahumanyije Uwera. Nibyo rwose nanjye niko mbizi. Niko wa mugore we. Ukunda Uwera? Ndamukunda. Uwera si umwana wawe. Biragaragara. Nkunda Uwera uretse kutanyizera. Mva mu maso. Wumvise ko. Mva mu maso. Ikiri mu mutima wawe ndakizi. Ariko mbanza mihigo mpore iki rwose. Ndongera kukora imbere yanjye ndagusatura agahanga. Ngusasira Uwera. Ariko se ndazira iki? Mva imbere. Ndabizi unyangira umwana. Nafa ntuzamwishima hejuru. Ntuzongera kumugura mbanza mihigo. Ibyo ubimenye. Aha, harabawera. Harya ruha, wari ushaka kumbwira iki? Umbabarire databuja, ubwo wabonega n'ubwaba ijambo. Narengiye kukubwira ko. Ntacyo mbwira. Ihute ujye ku ruzi. Wihishe mu rufunzo, urabyumva? Nkuriki se databuja. Ntihagire kandi umuntu ukubona. Ndabyumvise. Ujye aho basanzwe boherera abakobwa batwara inda z'indaro. Urahazi? Ndahazi databuja. Ngo ntazabuzira agatsindwa. Nibohera Uwera, wowe umukure mu ruzi zitaramurye. Nimukuramo se databuja. Numara kumukuramo ufata ubwato mu cyambu. Urare wo mutsibunyabungu. Ndabyumvise databuja. Niba yari kwibuka nari ntumye. Winga databuja ndagerageza. Nugera bunyabungu. Uzajye ku mutware waho hasije Uwera. Ugaruke kumbwira. Nzabikora databuja. Ubutumwa ni ibanga wapfira igihe ari ngombwa. Nawe nzababwira databuja. Ngaho genda. Ngiye gutanga itegeko ryo kohera Uwera. Ube wageze ku nkombe z'uruzi kare. Niko kunduho urakora icyaho? Data yankingiranye ngo ndakurikire Uwera. Iyaba wari umukurikiye nibyo bigukwiye. Ma urampora iki? Ndapfuye, uzicuza ariko ibyo umaze gukora. Yewe. Uri umwana mubi. Inda yakubyaye yari kurutwa nivuyemo. Mawe nagize ni. Ndapfuye. Uzahurananye n'ubundi dini. Ntago turabufune na buhoro. Uzanye buko takimbonye. Mana y'i Rwanda wandinze umuvumo. Kunduho. Koko urakijijisha. Ariko se nakoze iki? Wangambaniye none saranyirukanye. Yewe, sinjye mu maso ya Rwema rwose ngiye muri kirimbi. Yewe. Ma, shyira umutima hamwe ntacyo navuze. Ruhanga rantinya. Nta wundi utari wowe wabibwiye mbanza mihigo. Ko nabekeye Uwera. Ni ukuri mawe. Niba ibanga ryawe ryo kwica Uwera ryamenyekanye, ntabwo ari jyewe byaturutse. Ubwo ari iki bwawe ndabuzi, wanze kunyumvira. Hari ubwo ari kuzumvira Jeridi. Nkunda baba, niwe tuva indi mwe. Baba rero nkize. Ubaye iki? Nkize ntagambaniwe. Byagenze bite? Ibyanjye byatahuwe, mbanza mihigo aranyirukanye. Ni iki umbwira? Nabeshyeye Uwera, none mbanza mihigo yabimenye. Sinkumva. Ni njye wahimbye ikinyoma kigiye kwicisha Uwera. Uwera ntiyakoze ishyano abapfumu baraguye?
Meza niba bishoboka, ubwira mbanza mihigo yisubireho. Wabeshye Wera? Nabikoze, ngiye kubizera. Ntukabeho. Igikorwa cyawe ntigikwiye mwene Rwema rwose. Oya. Gira ko tuvinde mwe we, uzambaza mihigo ko Wera Wera. Itegeko ryatanzwe ryarangiye. Abagiye kohera Wera ubu ngubu rwose banze bageze hari mu kiba cya Bugarama. We, ho tuba uzenda kwiyambaje. Nyirana. Wishishije Wera. Uhindanyije kwibuka. Ko nkubwo umuntu ki? We mpate bibazo gerageza ukize Wera ndabona imbabazi. Nahinguka ni rwose imbere mbanza mihigo. Nkubwira ko namugiraga inama hejuru y'ikinyoma. Ndabona bishoboka bite? Gerageza akize Wera unkiriza ubugingo. Wemere hano. Sinagutumye. Wanyize cyane nakoze none we. Yuhuse nazongera rwose gutekereza iby'ubugome. Icuze birakwiye ni mugi. Wangayishije. Witesheje agaciro. Ayowe, ndumva nihebye. Kuki utanyije inama mbere yo gukora ayo marurirwa se? Sinari kubitinyuka. Buri mwanya wabaga uri kumwe na mbanza mihigo. Pu! Wataye agaciro. Wemere igihano. Utaba gutabwa. Navuma ishyari. Ishyari ryo gatsindwa niryo ryankoresheje ishyano. Mbanza mihigo araguhana ye. Uvute wongeye ugayisha izina rya Rwema. Pafa! Wemere wa kigoryo. Urari inkoreye. Nkoreye amata ku muntu. Igitangaza ye. Ayowe. Niko kunduho urarizwa niki? Niba uri data, niba ndi umwana nk'abandi, niba nanjye unkunda nk'uko wakunda Guhera, dawe ndagusabye wintera agahinda. Niki se mwana wanjye? Ubaye iki? Wirukanye mama muhora icyaha cye, nzasigara ye ko agiye kwiyahura. Niko? Ngo icyaha? Ndabizi dawe wabimenye ruhanga yabikubwiye. Ibiki se mwana wanjye? Girire mama imbabazi, yabeshye Wera. Ye? Ntabwo Wera yaratwite? Wera yazize ubusa. Nyuma mama wamubeshye yashaka kumwicisha. Kuki utabivuze kandi se wakagoryiwe? Dawe niba unkunda, ubabarire mama. Nanze kumugambanira, sinari nzi ko ruhanga. Genda ubwire nyokofu bashize hano. Ihute ubwire nyokofu baze hano. Uramubabarira se? Genda umubwire anyitabe vuba. None dawe. Genda humura simwica. Urwo yapfuye siruto. Ntakunda kuza arashaka kwiyahura. Umusize hehe? Ari mu mayira abiri ya Bukunzi. Ari ingingo umwisi n'umugenzi ngo namwice. Imvura imuhitiyeho. Ngaho, hoge tugende unyereke ahari. Hoge tugende. Ari wenyine. Yegamiye umusebe yayifashe ku gahanga. Genda urebe nyoko. Uwera we yapfuye. Dore ndabona nkunda abagabaje. Reka nsigarane nawe wenda hari icyo aje kumbwira. Niba uje kubika Wera, ubikena nyina ntaho. Ikinyoma cye cyatahuwe. Nayimenye ntinze rwose. Nagerageje gukiza Wera ariko. Byagenze bite? Wera aracyariho. Nasanze bari bamuherekeje bamaze kumwohera. Sinashoboye rwose kumukiza. Ngo nazavuga ngo agurufunze. Nta muntu, nta cyabaye. Byose byari byarangiye. Nabaye mbura uko ngira rwose. Yafashe urufunzo rwa muhungu. Bidatinze uruzi rw'umuryango. Wera yapfuye? Uri he mugaragu w'ubwoba ngo nkwiture ndajya mahugwe? Uri he? Ngo nguture umujinya. Ni iki? Wera yapfuye. Wera uruzi rwa mujyana. Abantu babonye imvura iguye batangira kukuririmba. Ndababuzaga ko nari nzi ukuri. Wegukana ubutware. Uhabwe intebe ya Bukunzi. Maze nawe uzagirwa inama nk'izo wangiriye uyu munsi. Reguye impinduka databuja. Ni nakoze byose nagira ngo ndengere rubanda. Twara Bukunzi. Maze nawe uzategeka utagira imbabazi. Guma ku ntebe ya Bukunzi. Wakoze byose ugaragaza kwikwiye. Bizavugwa hehe ko kumbaza mihigo yibeshyeye agahantu utagira icyaha. Uri umuntu databuja. Mwabura intege nkeya. Sinshobora guhozwa. Imivu iratemba Bukunzi nk'uko itemba umutima wanjye. Ariko wigira ikintu mbwira. Nyina ntaho yanyibitseho urusyo. Wera ntiyaratwite. Itangaje nuko nyina ntaho yahuje ikinyoma n'abapfumu. Ndica nyina ntaho. Ndica n'abapfumu n'abavuzi. Yewe ndabubanye mama wagwe Bukunzi uyu munsi. Mwana wacumuye reka kwiyahura. Nta zindi nama zawe nkeneye. Kuko Wera yatakambye tuba twamugira imbabazi. Genda se ntacyo nkicuza. Ibyarangiye. Ariko sinzi uwo mbonye. Yamaye nka mbanza mihigo. Niki? Dore kwibuka. Ari he? Aje kutubwira iki?
niko kwibuka ndakwitaho niki cyatumye uha gukunda umwana w'umutware kandi urumugaragu data buja ukunde kose nanye ndi umuntu vuga icyaguteye ukunda wera yi kandi ntazimugire ariko se nsubize nde subize wowe cyangwa nsubize data buja subize ukubajije eh nakunze wera data buja kandi nziko gukunda atari icyaha uterwe inkota ushyizwe mu nkongi wantereye umwana umwako ntasoni mugaragu mubi birakara data buja umukobwa wawe ari urukundo rudashoboka twakundanye rwakoze ibitangaza uje kunshinyagurira cyangwa urashaka ko nkwica rega uwera ariho turi kumwe ahagaze ku muharuro nintamubona ntuva hano ndakwica ndetse nkundabaga mufate mufate mfate inkota yanjye mwiyicira nanjye ntabwo mvuga data buja ndakwiyicira ariho ariho ndi hano singuye se nawe beshya ndi hotel wambonaga kubera urwijije ku mugoroba uwera mwana wanjye uri muzima ndi muzima ni wowe uvuga ahubwo amaso yatukuye imyenda yatuse ngo bobe ikumva ko ari gihe yewe we ni wowe kuko mwana wanjye ndakubonye imana ishimwe abeshya gase imana ishimwe nimere kwibuka ahubwo niwe nkesha kuba nkiriho kwibuka byagenze bite databuja utuma ndaburangije nshobora kukwibwira ndakuzi mbwira aho gukukijije uwera nkugororire niwe umutwara abenyemereye singira icyo ntangaza ntarabonanyira ntaho namutumije namutumije rwose ari hafi kugera hano ndetse nguriye maze umbwire icyo utekereza data buje ariko nibagiwe ko ushobora guhana no kubabarira niko se kwibu ngaho ngunye ko buja noneho komeza noneho twumve nitwa kwibuka bacu ni bunyabungo ibyo bisubiramo turabizi noherejwe na mama ngo nzarengere uwera umwanzi namucira icyo nzamucira icyanzu nyoko se ninde azuwera ati nyina nta wazi mama yaje kumara guzaho mbere aruzaga yurashaka kwica uwera wimbeshya ruwanze n'imiranzi ya nyamunsi mama yise miranzi ya nyamunsi ashaka gukiza uwera uvuga ibyo wabonye ntugire icyo uhimba unyumve databuja mabuja yashatse kwica uwera kera yaje kuraguza mu bikombe by'ibunyabungo atahatamenye ko miranzi ya nyamunsi yari nyirasenge w'uwera niko sha ushaka kuvuga ibiki mama ni nyirakubana yarazi kuragura yabitewe na nyirantawe ye bishoboka bite nyirakubana ni ukubyara ye nyirakubana wumva mu ntege aracyariho niwe rwose aracyariho yanyoreje hano mabuja arabyibuka nige mwana rusimutse ngiye guhana na mama niko ye wari uzi ntiwanyibwira n'imyaka yose umaze aha iyo nza kukwibwira simba nkijije uwera mabuja yamenya yari kunyanga akanyicisha ibyabaye byose rero wari ubizi nari mbizi uwera namukuye mu ruzi inkombe zarwo zitangiye kumuteraterana ngo nazishinyutse amenyo ikinyoma cy'ubugome cya nyina ntaho wari ukizi nari nzi ko ngomba gukiza uwera gusa nakurikiranaga buri munsi ibyo mabuja yamukoreraga byose niko se wa mugore we uwera rwose yaragutwaye iki cyo kugeza ubu ushaka kumwica naracumuye ngo ndabyemera ariko hanini nabitewe nawe nakugize nte ye kugira ngo utekereze kunyicira umwana icyanteye umutima mubi ni uko nariraga uwera ntunyizere nari kukwizera birenze ko nari ngushatse si nkiyemeza kubana nawe nkamugushinga nanjye nari niyemeje kubana nawe ariko kuva nagera iwawe wahora guhangayitse utekereza ko ubwo ntari nyina w'uwera ngomba kumugirira nabi wifuzaga noneho ko ntera agati mu ryinyo rero ntibagirwa ko uwera ari imfubyi buhoro ubitekereza ukabinyereka nicyo cyambujije amahoro wari waranshatse umwunze wari kunyizera kuki utabimbwiye ahubwo ahitamo kwica uwera ibuka narabikubwiraga ukavuga ngo na nyina wundi oya simbyumva ntibishoboka nyine oya rwose byumve warananizaga wari uzi neza ko ntari nyina w'uwera ariko ugashaka ko munganira nyine none se kuki utabigerageje yewe ntawungana nyina w'umuntu ntaho nabibonye kuki utangishije inama nibura nkugisha inama utaranyizeraga kuva unshatse ntiwigeze umenya ko ngomba kuba umugore wizerwa ntagombye kuba nyina w'uwera ni hahandi hawe ndaguhana simpaga n'icyaha cyanjye rwose ariko rero nkuye imbabazi natekereje kwica ni bibi nanjye ni amagorwa yo kurera umwana wundi yabinteye ntabwo itangaze niko se nkunda baka ubu wowe urabivugaho iki koko ariwe wari na nyina ntaho mwese muri mukuri ntuzabure impungenge uzi ko yari ari imfubyi nyina ntaho nawe ntazabura akantu abonye ufite impungenge nyina ntawe rero nta cyaha afite icyaha cya nyina ntawe ni uko yatekereje kwica ingorane zariho
mwembi mwari muzizi mwari kujina mamukazi chimura kini kwa mjumfa nyirana urana nichi ubugome bwawe buhana guhikizere nakugiriraga birarangiye nyine bose ndasaba imbabazi sinatera kundo hora gahinda ubundi warukwiye n'uncibye imbabazi mpawe ndakubabari ariko ndaguhana guhera none wambugwa icyubahiro cyamukambaza mihigo ariko rero databuja ntiwirigwe nyimvugurusa ntabyo nyinginga munarangije nikuwe niki wendaga kumbwira ubwurakari bwinshi bwambozaga kukumva ngiye kukubwira ko umuntu yampamagariye ku iriba rya Bukunzi. Umuntu? Umuntu yampamagaye yari yihinduranyije ambwira ko ari bumbere cyanzu umwanzi aciye icyo. Ntiwashoboye kumumenya? Ntabwo namumenye. Ariko ntimwibaze byinshi. Uwo muntu nta wundi yari jyewe. Kwibo? Ukijije uhera umwanzi yari amuciriye icyo. Nanjye byaranduhije. Nagombye kwiyoberanya nemeye ko umugaragu undi imfura. Kwibuka rero icyanzu cy'Imana. Wabaye imfura koko. Wabaye umugaragu mwiza. Ni koko. Kiba niba nashoboye gukiza uwera ni kubw'Imana si kubwanjye. Nta kindi nakugororera. Kwibuka. Nguhaye uwera azakubera umufasha. Ndamushimiye. Uwera mwana wanjye. Nguhaye kwibuka. Uzamwubahe azagukamire. Amaherezo yaruzaga yura yageze pe. Nkunda baga. Nakubwira abaturage babukunzi bose batyaza amasuka yabo. Yego ye. Buri wese ahabwa icyati. Uwazi itegeko ahabwa igihano. Ndabyumvise data buje. Hey. Kwibo. Ndakwitaba. Uri cyanze Imana yaciriye uwera. Ngwino njye kugushimira mu gitaramo. Murakoze rwose. Ya nibyo koko. Eh. Ikinamico.